Murakoze turashimira abakurikiye Pacis TV turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Uyu munsi dufite ikiganiro cyiza cyane kiza kugaragaza aho Kiliziya ituganisha mu ikenurabushyo ryayo, ariko turaza kwibanda ku mushinga uri muri Arikidiyosezi ya Kigali, umushinga w'ikenurabushyo mu mujyi wa Kigali. Bivuze ko ari uburyo bwihariye Kiliziya yatekereje, Arikidiyosezi yatekereje kwita ku bantu bari muri uyu mujyi wa Kigali batandukanye n'abari mu maparuwasi ari mu nkengero cyangwa se mu cyaro. Turi kumwe n'umutumirwa Padiri, araza kutwibwira mu kanya. Ni umupadiri wabaye kenshi mu ikenurabushyo muri uyu mujyi, yanyuze mu bigo by'amashuri, mu iseminari, yayoboye College Saint Andre igihe kirekire, yayoboye kandi yagiye bibaye no kandi mu maparuwasi atandukanye harimo Saint Michel. Yakoze imirimo myinshi, yayoboye ibigo bya Kiliziya birimo Jemeka n'ibindi. Yakoze n'ubutumwa hanze y'igihugu mu Bubiligi, araza kubitubwira gatoya. Ni umupadiri rero twavuga ko umunyamujyi wabaye ukoze apostolat mu mujyi, ariko kandi wanabaye henshi mu bihugu bitandukanye, ibihugu nk'Ubugande, ibihugu by'Abanglophone, ibihugu by'Abafrancophone. Akaba rero ari umupadiri Arikidiyosezi yashinze kuba umuyobozi w'ikenurabushyo mu mujyi wa Kigali. Padiri, nagira ngo tubaramutse, tubasabe umuramutse abatureba kandi mu gihe cyo mutwibwira. Ndabashimiye aka kanya mumpaye kugira ngo menyeshe abakirisitu ubutumwa nyiricyubahiro wa Arikepiskopi wa Kigali Kardinali Antoni yampaye. Nk'uko bivuze, maze imyaka 46 mu bupadiri, nakoze imirimo myinshi itari na myinshi cyane, kuko nahereye muri paruwasi ya Rulindo muri 76 igihe ntarahamara umwaka, bangira padiri mukuru wa Katedrali Saint Michel, mamara amezi 13 nsubira Rulindo noneho mu iseminari, nigisha mu iseminari umwaka umwe n'igice ngira ngo, hanyuma njya kwiga i Roma ngaruka nyuma y'imyaka 3 mba direkiteri wa College Saint Andre, mamara imyaka myinshi naho nza kuhava igihe intambara yari itangiye muri 90. Nsubira i Roma narayo imyaka 5 mbuyeyo nza kuba padiri mukuru wa Katedrali nanone i Kigali, ari nabwo naje guhura n'ibibazo byerekana ko umujyi wa Kigali ikenurabushyo ryawo utandukanye no mu cyaro, kuko nari narabaye ni Rulindo mbizi. Nyuma yaho nza kujya muri Jemeka nk'uko babivuze, hanyuma nsubira muri College Saint Andre, ariho navuye njya mu butumwa mu Bubiligi. Namaze imyaka 9 ni padiri mukuru wa paruwase, nibwo rero nagarutse nje nko muri pansiyo. Hanyuma Kardinali nibwo yasabye rero kugira ngo ntangize uyu mushinga w'ikenurabushyo mu mujyi wa Kigali. Nkaba rero nshimiye Pacis TV impaye aka kanya kugira ngo mbabwire kuri uwo mushinga. Padiri, turabashimiye, mwakoze imirimo myinshi muri apostola muri uyu mujyi, pastora rero murayumva, ariko nagira ngo mbanze mbabaze iri jambo rikunda gukoreshwa ikenurabushyo pastorali muri Kiliziya, ni ijambo tekinike abantu benshi batumva. Mudusobanurire ikenurabushyo ni iki kugira ngo umuntu yumve icyo Kiliziya ikora, uruhare rw'umukirisitu abyumve mu buryo bugari. Ariko kandi padiri, nagira ngo mbabaze, iyo muvuze umujyi wa Kigali muba mushatse kuvuga zitangira umujyi utangira hehe, ugarukira hehe, na ya maparuwase mwumva ari mu mujyi wa Kigali na ya hari mu cyaro, kugira ngo abantu bumve uyu mushinga aho uzagira. Reka mpere kuri iryo jambo pastoral mu Faransa cyangwa mu Cyongereza, bise mu Kinyarwanda ikenurabushyo. Ubundi ikenurabushyo mu magambo yoroshye ni imirimo ikorerwa muri paruwasi iyo ari yo yose. Iyo mirimo rero tuzi ko ibamo ibice bitatu bihuriranye na ya mirimo ya Yezu Kristu ari we
mushumba mukuru wacu ariwe ukenerwa ubushyo twese tugenderaho iyo mirimo itatu ya Kristo. Kristo numuhanuzi, Kristo akaba umusaserdoti, Kristo akaba umwami. Tugendeye kuri iyo mirimo ko ari itatu, ubuhanuzi bivuga ko twebwe tumwigana twigisha ijambo ry'Imana. Kwigisha ijambo ry'Imana ni umwanya ukomeye mu kuyobora paruwasi yari yose. Umurimo wa kabiri ni ubusaserdoti. Iyo tuvuga ubusaserdoti bwa Kristo, abari muri paruwasi padiri n'abamufasha babikora igihe batanga amasakramentu ayo ariyo yose. Amasakramentu igihe bavugutura igitambo cy'Ukaristiya babigana Yesu Kristo umusaserdoti. Yesu Kristo akaba n'umwami. Umwami ni ukuvuga uyobora bitari nk'abami bo kuri iyi si, ariko cyane cyane we ayobora mu rukundo. Iyo tuvuze rero muri paruwasi ko bakora iyo mirimo ya cyami, ni igihe cyose bita ku bakene ibikorwa by'urukundo, bireba abakene, bireba kwitangira abababaye. Ibyo byose ni byo byerekana ko uyobora paruwasi, nta n'umwe usigaje inyuma. Iyo mirimo itatu rero niyo twita ikenurabushyo, ari byo twigana Yesu Kristo. Icya kabiri ambajije ni ibyerekeye umujyi wa Kigali, nabyo ntibiruhije cyane. District zo mu mujyi wa Kigali uko zagenwe na leta, kuvuga Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge, udakuyeho urubibi na rumwe. Ni ukuvuga ko abibwiraga ko ahari za paruwasi zimwe zo mu nkengero y'umujyi, izo paruwasi niba zitari no mu mujyi uyu munsi, mu mujyi nkuko dusanzwe tuzi, ariko imyaka 5 imyaka 10 zizaba zarabaye umujyi byuzuye. Murakoze padiri, nagira ngo noneho tugaruke kuri iri kenurabushyo ngenamigambi ry'ikenurabushyo muri Arikidiyosezi ya Kigali ryigeze gutegurwa gihe intego umurongo mugari. Nagira ngo mudusobanurire hari ryabaye kuva muri 2017 ryateganyaga ko ryarangira muri 2022, mutugaragareze iyo mirongo migari bari bashyizeho muri Arikidiyosezi ya Kigali. Muri Arikidiyosezi ya Kigali nibyo bari bafite igenamigambi ryahereye muri 2017 kugeza muri 2022, yagomba kugeza muri 2022 uyu mwaka turimo. Muri iryo genamigambi ikenurabushyo bavugaga urebye byagenderaga kuri izi ngingo enye. Ingingo ya mbere, kugaragaza nyabyo mu bikorwa bigaragara muri sosiyete nyarwanda kiliziya nk'ikimenyetso cy'agakiza k'Imana. Birumvikana kugaragaza kiliziya icyari iki. Cya kabiri, ikenurabushyo rigendera ku ntego zishyirwaho hagendeye uko ibihe bimeze. Ni ukuvuga ikenurabushyo rigenda rihera aho ibihe bigeze nyine, nibyo abantu bifuza. Icya gatatu, gushyiraho ingingo ngenderwaho zihutirwa mu ikenurabushyo ntawuhejwe. Aha naho kuko kujyanira bose abantu bose hamwe ntihagire uniganwa ijambo, nk'uko twabikoze muri sinode, ni ingingo ikomeye muri iryo genamigambi. Ingingo ya kane, nuko ikenurabushyo rigomba kuba ryegereye abakirisitu mu buzima bwabo bwa buri munsi. Urumva ikenurabushyo rituma buri abakirisitu baryiyumvamo. Nk'uko tubizi rero, Arikidiyosezi ya Kigali igizwe n'ibice bibiri by'icyaro. Gushyira mu bikorwa iryo genamigambi usanga ritaragiye ryegera umujyi wa Kigali cyane. Ni nacyo cyatumye Kardinali adusaba ko twagerageza kugarukira umujyi wa Kigali, kubera ko ufite byinshi cyane bitandukanye n'icyaro, ariko kandi urimo n'abantu bakeneye Imana, bakeneye kumenya inkuru nziza ya Yesu Kristo. Murakoze padiri, mutugwiye pastorali muri Arikidiyosezi ya Kigali. Ariko nagira ngo kibazo cy'amatsiko, ese abakirisitu
ni bangahe muri mu gihe Kigali abakristo ni bangahe mu cyaro cyari kidiyosezi ya Kigali mura mu bakristo bari muri arikidiyosezi ya Kigali abagatolika bari bangahe mwaba mufite imibare wenda yakozwe ku gihe cyacyo ariko mushingiraho murakoze ibyo nabyo nyine nibyo arkiepiskopi wacu yahereyeho kuko twararebye dusanga umujyi wa Kigali urusha abaturage benshi muri arkidiyosezi ya Kigali barusha icyaro abakirisitu gatolika batuye muri icyo gice cy'icyaro ni 57% kuri 43% b'abagatolika batuye mu mujyi wa Kigali nabyo bikerekana ko abakirisitu gatolika batuye mu cyaro ari benshi kurusha mu mujyi ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko igihe mu mujyi wa Kigali utuwe na 58% by'abaturage bose abakirisitu gatolika bo mu mujyi wa Kigali ni 43% gusa ariko nabyo turaza kureba mu kanya ko bigiye bise bitandukanye bakaba rero aribo bafite uko babayeho mu mujyi nyine buturuka baturuka imihanda yose y'isi nicyo gituma abanyamujyi batandukanye n'abanyacyaro koko abaturage bo muri Kigali ni 44% by'abaturage bo mu Rwanda hose ni ukuvuga ko umujyi ufite umwanya munini kandi turabizi no muri leta ufata umwanya munini cyane bityo rero bikatwereka ko kwita ku mujyi wa Kigali ari inshingano ikomeye cyane kwita ku mujyi wa Kigali noneho bikaba inshingano kuri twebwe igihe tuzi ko amaparuwasi yo mu mujyi wa Kigali ariyo afite abakirisitu bakeya cyane reka mbahe ingero za vuba hangaha mu butakashatsi buherutse gukorwa bigaragara ko muri paruwasi ya Butamwa 23 gusa nibo bagatolika mu abantu batuye muri iyo paruwasi muri paruwasi ya Karama zivyo iherutse gushyirwaho abakirisitu ni 12% b'abantu batuye muri iyo paruwasi bose muri paruwasi ya Gahanga abakirisitu gatolika ni 10% ugereranyije n'abaturage batuye iyo muri iyo paruwasi Kimihurura bafite 12% b'abagatolika n'ibindi bikagaragara ko nubwo mu cyaro paruwasi zaho za Rwankuba za Rurindo ziri muri za 60% ariko mu mujyi wa Kigali abakirisitu gatolika bagiye bagabanuka cyane ibyo ni ibintu twagiye tubona noneho bikaba biteye impungenge impamvu mu mujyi wa Kigali abakirisitu bagabanuka ni iyihe murakoze padiri icyo ni ikibazo gikomeye cyane nagira ngo wenda dusubire mu mateka hari cyane urabushya bakurambere bacu baba padiri bo bogeza butumwa aba padiri bera batangije muri kiriziya mu Rwanda hose icyo gihe birumvikana ko cyaro n'imigi yasaga ni cyaro hose mu Kigali hari cyaro ariko twarigendeyeho imyaka myinshi nagira ngo mutubwire le défi bibazo mubona noneho byatumye arikidiyosezi ya Kigali ivuga iti tutangize uyu mushinga wihariye abantu b'abanyamujyi cyane cyane ko harimo bice byinshi ari abaturutse mu bindi bihugu harimo abavuga igifaransa bavuga icyongereza harimo ndetse n'abafigize ibikomere bavuye muri kiriziya gatolika cyangwa mu yandi madini nagira ngo mutubwire le défi z'ingenzi ibibazo bikomeye by'ingenzi bituma umujyi koko uba ukeneye pastorali yihariye kuko twese tubizi ikenura bushyo dukora uyu munsi kugeza ubu ngubu ni ikenura bushyo twarazwe n'abakurambere bacu mu kwemera mu kwamamaza inkuru nziza wa Padri Vera e Père Blanc cyangwa se White Fathers bakoze uko bashoboye baritanga ariko nta na rimwe bigeze batandukanya umujyi n'icyaro bigaragara ko icyo gihe umujyi wari utarakura cyane nta mijyi yari yakagaragaye ubwo rero ko barikoraga ntacyo twahinduyeho nubwo muri iri ryagenamigambi twavuze mu kanya
byagaragaraga ko twagombaga kugenda dushaka ukuntu twita cyane cyane ku mujyi wa Kigali cyane cyane ugenda uzamuka buri munsi. Umuryango nyarwanda ubwawo warahindutse cyane cyane nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ku buryo butangaje, haba mu bya politike, haba mu mibanire y'abantu, haba no mu bukungu. Abashinzwe ikenera buryo muri arisidiyosezi ya Kigali ndetse n'abanyagaturika twese duhereye kuri ibyo tumaze kubona, twatangiye kwibaza icyakorwa kugira ngo abakirisitu batuye mu mujyi wa Kigali nabo bibonemo nk'umuryango w'Imana ukeneye kugerwaho n'ibyiza by'umushumba mukuru Yesu Kristo, nta numwe uhejwe. Iryo kenero bucyo rero rikenewe niryo rituma umuryango w'Imana aba wigize muri arisidiyosezi ya Kigali bagaragaza uruhare rwabo mu bwisanzure mu buzima bwabo busanzwe, kuko bafite imibereho itandukanye niyo mu cyaro, kuko bafite uko ingengabihe itandukanye n'ibindi byose. Hari ibintu byinshi byinshi tutandukaniyeho, ibyo nabyo umuntu ashobora kubikorera inyigo nubwo umuntu avuga ati biragaragara. Umushinga w'ikenera bucyo rero abakirisitu gaturika mu mujyi wa Kigali bakeneye ni umushinga ubabaza ibyo bakeneye mu buzima bwabo. Ni koko uyu mushinga urashaka kwikenura bucyo riba koko rivuye mu bakirisitu batuye mu mujyi wa Kigali kandi bakunda kiliziya yabo. Bakoze turabizi koko ko muri arikidiyosezi ya Kigali mu mujyi hari abakirisitu bakunda kiliziya bayitangira, ariko nyine bakeneye ko abashumba bagira aho babayibona. Nagira ngo padiri mbabaze muri rusange intego y'umushinga. Nkuko tumaze kubivuga, tuvuga imiterere ya arikidiyosezi ya Kigali igizwe n'ibice bibiri by'icyaro n'icy'umujyi. Iyo miterere rero irasaba ikenura bushyo ryihariye muri buri gice. Yewe nta nubwo ari umujyi wa Kigali gusa, twagombye kugira n'ikenura buryo ryihariye ry'umujyi mu gice cy'icyaro. Bityo rero uyu mushinga icyo utekereza kuzageraho ni ugufasha abashumba b'ubushyo gusubiza ikibazo kigira kiti ni irihe kenura bushyo rikwiriye umujyi wa Kigali, ndetse n'ikindi kibazo ni irihe kenura bushyo rikwiriye igice cy'icyaro. Mu yandi magambo, ikenura bushyo rikorwa rishingiye ku bakirisitu aho baba bari hose. Uyu mushinga rero icyo ugamije ni ikenura bushyo ryihariye abanyamujyi wa Kigali baturuka imihanda yose bifuza. Bityo ikigambiriwe ni kuzabanza kwerekana aho umujyi utandukaniye n'icyaro, akazakurikiraho kubaza nyir'ubwite bo mu maparuwasi y'umujyi wa Kigali kugira ngo hamenyekane ibyifuzo byabo. Niho uyu mushinga ushingiye cyane kugendera ku bitekerezo n'ibyifuzo by'abakirisitu. Ikenura bushyo bifuza abana b'Imana batuye mu mujyi wa Kigali nta n'umuheje bibone muri kiliziya ibereye umuryango bisanzuramo kandi bayitangire bayikorere. Murakoze padiri. Nagira ngo noneho mbabaze uburyo icyo muzashingiraho, ingingo muzashingiraho ari guhitamo abantu, ariko ese ni abakora bushake, ni abantu bazitangira, cyangwa se mufite uburyo muzabafasha? Nagira ngo mbabaze abakristo muzabaha ijambo se ubuhe buryo? Turi mu mujyi aho ikoranabuhanga ryateye imbere, telefone ikoranabuhanga mu buryo bwagutse, hari na televiziyo ndetse ya kiliziya ihari. Muzakorana mute n'abakirisitu? Muzabatoranya mute? Muzakoresha ubuhe buryo? Muzaha abantu ijambo mute? Nabo bazaribagezaho bate? Uko nari natekereje uyu mushinga n'ingingo uzagenderaho bishobora kuzahinduka wenda bigendeye ku nama zagirwa n'abandi nabo tuzakorana, ariko ubundi ingingo eshanu nizo nahereyeho mvuga ko arizo umushinga wagenderaho. Iya mbere, uyu mushinga uzashyira imbere guha abakirisitu ijambo.
nu kuvuga kubareka bakavuga bakavuga iri bari ku mutima hakirindwa kubavangira cyangwa kubavugiramo kuko ibibakorerwa niwe bireba mbere na mbere nacyo gituma hazibandwa cyane kuguha ijambo buri wese ku gitike hirindwa gusubiriza mu matsinda cyangwa ngo binyure kuri padiri mukuru nabazagira umwanya wo gutanga igitekerezo cye kimwe nabandi bihaye imana ingingo ya kabiri ikindi kizabera umushinga nuko tuzakoresha ubukorera bushake umushinga na utekereje cyane cyane mu gihe cya covid ari nabwo umuntu yumvaga ko abakristo bagomba kwitanga bagakorera imana nkuko imana yabahaye ku buntu nabo bagombye gutanga ku buntu ariko nagiye nganira n'abantu cyane cyane n'abapadiri tuza gusanga ari umushinga munini mugari ukomeye ugomba kuzakenera inkunga byari byo byose ugukorera ubushake bikaba bidahagije ingingo ya gatatu uyu mushinga uzashyira imbere no gukoresha ikoranabuhanga inama zazajya zikorwa zagombye gukoreshwa hakoreshejwe iyakure uko bizajya bishoboka nanone hanyuma ibibazo tuzabaza abakirisitu kugira ngo batubwire ibitekerezo byabo numvaga tuzabicisha kuri telefone tugakoresha uburyo bwo kubaza ibibazo umuntu akagusubiza nta umubwiye ngo reka dushyire hamwe dusubize ibi ngibi we agasubiza agendeye ku marangamutima ye hanyuma noneho tukabishyira hamwe ingingo ya kane birumvikana ko uyu mushinga uzabugendera no ku mabwiriza agenga ikenurabushyo mu mujyi wa Kigali ntabwo ari ikintu cy'impanuka kije uyu mushinga uzakorera mu muri komisiyo y'ikenurabushyo rusange mu mujyi wa Kigali icya gatanu nuko uyu mushinga uzandikwa mu Kinyarwanda ariko kaza kuko ari rurimi ruhuza abanyarwanda ariko ukazahindurwa mu Gifaransa no mu Cyongereza ngizo rero ingingo tuzagenderaho tuyobora uyu mushinga ariko agataho ngaho tuganira n'abantu twaje gusanga uyu mushinga kandi tugiye no kushyira kushyiriraho ingenga ingenga bihe cyangwa se uburyo tubishyiramo ukaba uri muri ibyo tugakora igenamigambi naryo ryihariye ry'umujyi wa Kigali nkuko twakoze igenamigambi cyangwa se tuzakora igenamigambi ry'umujyi rya Archidiocese ya Kigali kuko iryari ririho rizarangira uyu mwaka ubagiye gukora irindi ariko noneho dukore igenamigambi ry'umujyi wa Kigali ku buryo bwihariye nagira ngo noneho mbabaze uburyo ubushakashatsi buzakorwa hari ko muzahitamo abantu bazabafasha hari ese bazaba bafite ubumenyi buhe butandukanye ese bazaba bahagariye ibice bitandukanye mudusobanurire uburyo muzabigenza nkuko nabibabwiye turashaka ko igikorwa cy'ubushakashatsi buzakorwa kugira ngo turebe ibyo abanyamujyi babakirisitu gatulika bakeneye dushaka kwifashisha uburyo bukozwe mu buhanga bugendeye ku buhanga bw'abantu bafite ubushobozi mu byo bize nicyo cyatumye ko mbere na mbere umuyobozi w'umushinga atekereza gushyiraho itsinda ry'abantu ryihariye abantu baminuje mu bwenge butandukanye mu bumenyi butandukanye hari imibanire y'abantu hari byo umuntu yakwita sociology muri teolojia muri bibiliya mu mateka mu bukungu mu bucuruzi muri politiki mu mategeko mu mateka mbese abantu bakunda kiliziya b'abakirisitu kandi ariko bazi nibyo bigiye kandi bakoramo iryo tsinda rero niryo rizadufasha noneho gukora wa murimo wa gihanga muri uyu mushinga kugira ngo ibyo dutekereza kubona kugira ngo tubishingireho
dutekereza koko umushinga ubereye abanyakigali byaba bivuye muri ubwo buhanga buri wese afite no kuzagerageza kubisesengura umunsi byatanzwe. Urakoze padri, rero hari uburyo muteganya, uburyo bizagenda bikurikirana, kumenyekanisha uwo mushinga n'ibindi bizakurikiraho, ndagira ngo duhe noneho gahunda umushinga uzamara igihe kingana iki, dusobanure neza. Murakoze cyane. Umushinga uzakorwa mu njyana zikurikira. Icya mbere twatekereje kandi turiho dukora ubu ngubu, wenda cyagombye no kurangira, ni ukumenyekanisha umushinga nk'uko nabibabwiye nahereye ku bapadiri, abapadiri bo muri Arkidiyosezi ya Kigali bose. Ubwa nyuma naherukiye ku kenurabushyo muri mu karere ka Bugesera, akabanza rero kuyimenyekanisha kugira ngo ari abashumba ari n'abakirisitu bose bawugire uwabo, babanze bawumve, bumve ko ari na ngombwa tunabereke icyo tuzabakeneraho muri uwo mushinga. Icya kabiri, ubushakashatsi nyirizina ni kireberwaho muri ubwo bushakashatsi, ni igikorwa kizarangwa no guhitamo paruwasi z'icyitegererezo aho ubushakashatsi bwa gihanga bwatangira gusesengura. Nicyo uyu mushinga ugamije, nuko hanyuma umujyi wa Kigali abafite ibibazo byihariye mu ikenurabushyo byihariye turebe ko twashobora kubabaza kandi bakabivuga. Mu magambo make, ubushakashatsi buzagendera kuri ubwo buryo butatu: kwitegereza, gusesengura no gushyira mu bikorwa. Ubushakashatsi bwa gihanga buzakoresha ni ukubaza utubazo tworoshye gusubiza, ariko tubajije neza ku buryo ibisubizo bizasesengurwa bikerekana ukuntu paruwasi zo mu mujyi wa Kigali ikenurabushyo zifite bwihariye n'iryo zifuza. Mu yandi magambo, ubushakashatsi buzakorwa bwerekana ibibazo by'imibereho, imiturire, imibanire y'abantu n'abandi, imibanire mu by'idini n'ibijyanye na politike n'ibindi by'abakirisitu bo mu mujyi wa Kigali bitandukanye n'ibyo mu cyaro. Abakirisitu bakazerekana ko bishimye cyangwa batishimiye serivisi bahabwa muri paruwasi babarizwamo, icyo bategereje kubashinzwe kubaha iyo serivisi. Ibyo ni byo bizatwereka ingorane zihari cyangwa se ibyo umuntu yakomeza kugira ngo duhereho dushyireho amabwiriza abashumba mu mujyi wa Kigali bagomba kugenderaho. Murakoze padiri, hari ikibazo cy'amatsiko mukomujeho ariko cyiza cyane. Muratubwira ko muzaha umwanya abakirisitu bakavuga uko bakirwa, serivisi bahabwa. Ni ukuvuga ko twari tumenyereye ko abashumba nyine batugenera, bashyiraho amabwiriza tukayakurikiza muri paruwase, ariko noneho mugiye kubishyira mu maboko y'abakirisitu mubabwire icyo bifuza. Iyo ni revolisiyo umuntu yavuga ko ari agashya mu kari muri uyu mushinga. Ese muzumva abantu bose hari abakirisitu bari muri kiliziya, hari abayivuyemo, hari abarimo, ndibaza ku nyigisho bahabwa, kuri serivisi bahabwa zitandukanye, hari ibyo abakirisitu baba bifuza babona ahandi babonye mu yandi mu mahanga, mu Kristo bwo mu bindi bihugu. Nagira ngo dusobanure abakristo noneho serivisi abakristo bahawe umwanya wo kuvuga icyo kitagenda neza cyangwa se n'ikigenda neza ariko bitanyuranije n'amahame ya Kiliziya Gatolika. Birumvikana ko ibyo dukora byose bigendera ku mahame ya Kiliziya, kandi amahame ya Kiliziya ni atubwira ko n'amankuru ya Vatikani ya kabiri itubwira ko abarayiki ari abantu bakomeye cyane muri Kiliziya Gatolika. Icyo gituma mu ikenurabushyo dukora mu Rwanda bagombye guhabwa umwanya, kuko ni ibintu byumvikana. Umupadiri yaje asanga abakirisitu muri paruwasi akahamara imyaka, hanyuma akahava akahabasiga bo bagakomeza
niyo yituma rero umupadiri abageze ari nabyo dushaka gukangurira abakirisitu umupadiri abageze yagombye kumva koko ko ari umufasha umuhereza waba wabakirisitu nubwo bamwita padiri mukuru ariko we aje aho ngaho kugira ngo abagire icyo abamarira niyo yituma rero muri uyu mushinga wacu uko tubitekereza ntabwo tuzabaza abakristo bose birumvikana nkuko nigeze kubivuga tuzafata paruwase z'icyetegererezo ariko tukabaza buri muntu buri rugo rwo mu kiri rw'abakristo abakristo bose urubyiruko rufite hagati y'imyaka 18 na 35 nabo tukababaza ibibazo kandi ntabwo ari ibyo abakristo gusa bizohererwa abakristo bizohererwa n'abapadiri nabihaye imana nabo bavuge uko batanga service icyo bakeneye kubakirisitu nabyo umuntu abimenye abandi bazabazwa ni mu matsinda yihariye noneho ya yandi badafatira hamwe n'abandi bakirisitu bose nk'uko bigenda mu cyaro ahubwo dufite amatsinda yihariye hari nk'aba neokatekumena aba communauté de l'Emmanuel mbese abo bantu bitanga ayo matsinda nayo tuzaba ibibazo nabo bavuge uko babyumva ibyo byose ariko nibwo nari nabitekereje ariko bizagenwa neza na rya tsinda ry'impuguke ari ryo rizatwereka ibibazo twabaza uko byaba bimeze abo twabibaza abaribo murakoze padiri iryo tsinda rero nagira ngo turigarukeho muzabumwe abahisemo kurikije ubuhanga inararibonye ubukirisitu bwabo mutubwire uburyo bazakora hari gukusanya no gusesengura ibibazo ndetse no kubibagezaho hari guhuza ibyavuye mu bushakashatsi ndetse mugomba kuba muteganya n'uburyo noneho muzakora travail final ngakusanya mukabishyira wenda mu gitabo ikabinyandiko igaragaza ibyo mwakoze mudusobanure muri make iryo tsinda uko muzakorana urakoze kuko nabivuze kuko twari twabiteganyije hano aho twari tugeze ahangaha mubajije ibibazo abakirisitu barabashubije noneho iryo tsinda niryo ririmo abahanga bakabisesengura noneho bakareba koko niba bashubije ikibazo uko wifuza ujyanye n'icyo ushaka kugeraho ni ukuvuga rya kenura bushyo rikwiriye mu mujyi wa Kigali ushobora no kubabaza ikibazo bwa kabiri kugira ngo noneho babisobanure neza bitewe n'icyo bagushubije ibyo nibwo buryo bukoreshwa cyane iyo umuntu akora isesengura rya gihanga noneho twamara gukusanya ibisubizo by'abakirisitu bivuyemo ubundi uko bigenda nuko icyo gihe umurimo ukomeza w'isesengura noneho ibyavuye mu bushakashatsi bigahuzwa n'inyigisho za Kiliziya Gatolika amabwiriza ya Kiliziya Gatolika ya Kiliziya muri Arkidiyosezi ya Kigali ku byerekeranye n'ikenura wishyo none bizaba byavuye muri ubwo bushakashatsi byamara kujyana n'amabwiriza ya Kiliziya muri Arkidiyosezi ya Kigali byerekeye ikenura wishyo none hakazavamo igitabo ariko kijya mu murongo wagenwe n'igenamigambi tuzakora ryo ukenura bushyo mu mujyi wa Kigali icyo gitabo kizavamo kikaza mbese kikazarangiza kigahindurwa mu ndimi eshatu gahindurwa mu ndimi ebyiri igifaransa n'icyongereza nk'uko nabibabwiye hanyuma zikazashyikirizwa nyiricyubahiro kardinali kiriyo episkopi wa Kigali ari nawe uzagena icyo azabimaza nagira ngo twibutse ko turi kumwe n'umuyobozi washinzwe irishamiriza riziga ikenura bushyo ariko ry'abakirisitu bari muri uyu mujyi wa Kigali ni Padiri Kibanguka ni umuntu bimenyereye ndakeka ko amasomo yize harimo sociologie ni umuntu umenyereye kureba ku buryo bwagutse uburyo les faits sociaux uburyo abantu bagenda bahinduka les generations zigenda zitandukana Padiri wenda ikibazo cya nyuma nakeka ko kireba abakristo bagiye baturuka impande nyinshi
z'ibihugu hari abantu babaye mu bihugu by'abanglophone twakwita by'abanglophone ibihugu by'abafrancophone y'i Burayi muri Amerika n'ahandi no kuba ko buri mu Kristo rero ku kantu keza yaba yarabonye muri kiriziya aho yabatijwe cyangwa yabaga ubwo ko ashobora gutanga igitekerezo kandi mukacyakira cyane ko namwe mwabaye muri ibyo bihugu byose mu muziyo mico yose mwakira bo bantu bose batubwira uburyo nyina abakristo bakumva bisanzuye ku buryo agashya cyangwa se ikintu kiza babonye hirya no hino bakibagezaho urakoze cyane ni ikibazo kiza reka mbere yo kugisubiza mbanze mbwire abakristo bose ko igituma nasabye kuza kuvuga ibi ngibi ari kugira ngo mbamenyeshe uwo mushinga kuriho ariko cyane cyane mbasabe inkunga yabo kugira ngo mu gusubiza ibyo bibazo nibyo bizatuma dushobora kubona ishusho nyakuri y'ikenura bushyo dufite ubu ngubu n'ikenura bushyo twagombye kwifuza twagombye kugeraho mu mujyi wa Kigali nkuko nabibwiye abapadiri icyo kibazo ni cyiza cyane mu bapadiri bari muri archidiocese ya Kigali harimo n'abapadiri bo mu miryango y'abihaye Imana abayezuiti abasaleziani abarugasioniste nkuko nabibwiye abapadiri abo bapadiri baba barakoze ubutumwa mu bihugu byinshi nicyo gituma bo bafite ubwo bunararibonye abo rero nabasabye ko bazadufasha cyane mu kureba ikenura bushyo uko rikorwa nuko ryagombye gukorwa ibyo nabisabye abapadiri bashoboye gukorera ubutumwa mu bindi bihugu bitari mu Rwanda noneho ndabisaba cyane cyane n'abakirisitu abakirisitu babaye mu bindi bihugu babonye uko ahandi abapadiri batanga serivisi babonye uko ahandi abakirisitu bitangira kiriziya abo ngabo niwe dutezeho rwose ibisubizo byinshi ndetse n'uwo tutazabasha kubaza akaba yanabikora rwose atagombye no kubazwa rwose icyo igitekerezo cye twahita tucyakira ikindi ntavuze ariko mbone yo kugira ngo mvuge wigeze kuvuga abakirisitu bashobora kuba baragiye bava muri kiriziya gatolika kubera impamvu zinyuranye n'iki yituma nge uko natekereje mu mushinga biriya bibazo tubaza tuzabaza abakirisitu ntabwo tuzabibaza abakirisitu gatolika gusa twagombye no kubaza abo mu yandi madini babiyo mu barokora abo bita barokore nabo tukababaza ku buryo dushobora gusubonamo ibisubizo byatumye bava muri kiriziya gatolika bakajya aho ngaho icyo gihe iyo bagushubije ntacyo bikopa ntaki ubona impamvu abakirisitu bagatolika bagenda bagabanuka mu mujyi wa Kigali n'uvuga rero ko nabo bishobotse twagombye kuzabona uko tubagezaho ibyo bibazo nabo bakadusubiza urakoze padiri Kibanguka nagira ngo ikibazo wenda tugena ku musozo hari itsinda ry'abantu benshi bari muri uyu mujyi harimo nyina bo bita les intellectuels no kuvuga abantu bize cyane cyane ko bize no mu mashuri ya kiriziya gatolika ariko nyuma baje kujya mu mirimo itandukanye profession liberale bari muri politiki bari nibona abayobozi b'iki gihe ariko bakomeza kuba abakirisito bakiriziya gatolika nagira ngo mugire ijambo muvuga kuri abo bantu bose kugira ngo bakomeze kumva ko bazanafasha bakomeza kwiyumva muri uyu muryango wa kiriziya gatolika nyine nkuko nabara abakirisito kandi kabazo kamatsiko padiri mwabaye kenshi mu bwe mu rwego rw'uburezi mwayoboye seminari ariko muzwi cyane muri Saint André mwayoboye abanyeshuri benshi kandi muzwiho kuba mwarabashyize ku murongo mwaragiye mushyira ku murongo ibintu byinshi nagira ngo tubwire niriye banga rya kiriziya gatolika mu burezi dore ko abantu bose bavuga ko abana barererewe muri mashuri ya kiriziya gatolika abafite uburere kandi niyo banavuyemo ahubwo bakomeza kwizera uburere bwa kiriziya gatolika nagira ngo mutubwire nk'umuntu wabaye mu burezi imyaka myinshi nirihe banga kiriziya gatolika igira mu burere mu burezi ku buryo nabayivamo ariko bakomeza kukumva ko barezwe neza kuri jyewe abo banyabwenge n'abakirisitu ntabwo ntandukanya
umunyabwenge wigisha muri université ntabwo ntandukanya mu politicien ministri meya simutandukanya n'umunyonzi ku igare simutandukanya n'abakarasi bari bo bose simutandukanya n'abashoferi abakanishi bose n'abakirisitu iyo bahuriye mu misa tubatandukanya cyo gihe babaye abavandimwe ntawo bakiri ministre ntawo bakiri nubwo ministre muzamuye intebe ya mbere ariko azajya guhazwa nkuko uri mu ntebe ya nyuma nyimiri yahazwa azumva ijambo ry'Imana nkuko ndaryumva kuri muri ibyo rero yewe mu gitekerezo cyanjye ariko cyo ni igitekerezo cyanjye muzo ntabwo batandukanya uko nzabaza nabaza ikibazo akibaza umunyonzi azagisubiza ku buryo bwe mu ministre nawe agisubize ku buryo bwe ndetse wenda byombi byunganirane maze ukureme igisubizo cy'abakirisitu bo mu mujyi wa Kigali batari muri kategori batari mu byiciro ngo niki baratandukanye kuko kuri jewe uko ministre atekereza nk'umunyarwanda ni nako umunyonzi atekereza nk'umunyarwanda ko babona Yesu Kristo ni kimwe wenda wa wundi wize university afite uko azabisobanura birenze ibyo wa wundi ukanisha kuko ari byo yize ariko bose icyo bafite kimwe ku buryo rero jewe ntatandukanyirizo ririmo nubwo muri kenura gushyo shobora guhuza itsinda rimwe gahuza irindi ariko ukabuzi yuko bose bateraniye muri community imwe bateraniye muri paruwasi imwe ikenura bushyo rigomba kwitaho ku buryo bwose kibazo cyakabiri umbajije cyerekeye uburezi ishuri n'ukuri ibanga sirindi nuko abihaye imana abapadiri bayobora amashuri iyo hagiye haba hagiye nk'umukozi wa leta haba hagiye nk'umukozi utegereje umushahara ahajya nk'umubyeyi uhagarariye abandi babyeyi ikiranga umubyeyi rero mu bana no gukunda abana iyo umwana akurebye mu maso amenya niba umukunda cyangwa ngo umwanga ibyo rero byo kugira ngo abihaye imana bifatira abanyeshuri niko navuze nuko babereka rwa rukundo kandi uwo ukunda umuhora iruhande iyo nibanga rikomeye kuba hamwe n'abana yakwinyagambura akakubona yareba hirya akakubona yareba hino akakubona burya nicyo turusha abatarabihaye imana n'abapadiri Padri ndabashimiye nagira ngo mbere gusoza wenda ntabwo nzi niba hari icyo mwabwiye cyangwa se jamu mwifuza kugeza n'ubutumwa mwifuza kugeza ku bantu bazakurikira iki kiganiro icyo nagira ngo ndangirizeho nakivuze ndongera ngisubiremo kubanje kubasaba kubona uyu mwanya mukantega amatwi ngo mbabwire iby'uyu mushinga nuko mbategerejeho ko muzadufasha kugira ngo mutubwire ibyo mwifuza mutubwire uko mushaka abapadiri banyu simbivuga kubera ko nshaje ngenda mvamo ariko n'abapadiri bakibyiruka bakeneye ko abakirisitu babiyumvamo kuzatubwira rero icyo mwifuza nibyo bizatuma dukora igenamigambi rigaragara rikwiriye abanyamujyi kandi babakirisitu bakunda kiliziya yabo aba rero nabasabaga kuzadufasha umunsi byashobotse ko tubiyambaza muri uyu mushinga abanongeye kubashimira murakoze turagira ngo dushimire rero padiri Kibanguka tumushimira cyane ibitekerezo ariko cyane cyane dushimira uruhare rw'uyu mushinga uduhaye ijambo uhaye ijambo abakristo abakristo rimwe na rimwe hari ubwo twicara tukavuga ibyo tunenga cyangwa se tukavuga kiliziya tukavuga ibyo idakora neza ndetse bikatuvana muri kiliziya gatolika tukajya mu yandi madini tugashinga na yacu ni urubuga rero duhawe kugira ngo wa mugani tuvuge icyo
serivisi kiriziya iduha ariko tuvuge n'uruhare rwacu ibyo rero bikaba ari inkunga izaba ikomeye cyane tuzaba duhaye abashumba kugira ngo nabo bamenye uburyo bazatuyobora cyo nashakaga kindi kuvuga ariko nteruye cyane kubera ko na gihamwe nini bifitiye ariko yewe icyo navugaga bigeze kuvuga abakristo bavuye hanze mu bindi bihugu iyo wonye ukuntu bitanga bitangira kiriziya bitangira community barimo ukageranya no abakristo basanze hano twebwe usanga bitandukanye cyane ku kwitangira kiriziya njewe ndihohora ariko abakristo rwose ntabwo bona bashabutse ngo bitangire kiriziya iyo umuntu agiye muri Uganda abone ukuntu abakristo bitangira kiriziya umuntu agiye Kongo abone ukuntu abakristo bitanga none ukibaza uti abakristo binanga aha icyo dutinya ni iki kuki dutinya abapadiri kuki dutinya tukagendera ku bintu uyo padiri ukamubonamo terebura bakera iryo ngivyo ni ibintu rwose nagira ngo mbasabe ntago tuzatuvamo vuba ari guko tugenda tukora intambwe nk'izi ngizi nk'uyu mushinga bitume rwose twumva ko tugomba kugira uruhare muri kiriziya yacu tukitanga batagombye kubitwingengera murakoze cyane padiri iki kiganiro kizakomeza hari giye wenda tuzakira riri yatsinda ry'abagize ryabo muzahitamo kugira ngo babafashe badusobanure ku buryo bwimbitse kandi bazaba ari abahanga banyuranye mu nyigisho za kiriziya mu bumenyi busanzwe turabashimira rero ko muzanakomeza gukoresha Pacis TV kugira ngo igeze ubutumwa kuri ku bakristo benshi bashoboka izanakurikire kandi uyu mushinga kugera mu iherezo ryawo ubwo muzaba mutanga imyanzuro mwagezeho muri ritsinda munyemerera ariko mushimire Pacis TV impaye agakanya ko kugira ngo nshobore kugeza ku bakristo bavandimwe uyu mushinga nizere ko bazawakira neza murakoze twari mu kiganiro inyigisho za kiriziya mukomeze mukurikire Pacis TV.